Yesu ashimwe bene data mana ishimwe cyane ikomeje kuduha uyu mwanya kugira ngo tuganire amagambo y'Imana. Jambo ry'Imana dusoma kuri uyu munsi turarisanga mu bacamanza ibice 9 kugeza mu bice 10 muri Zaburi 49 ndetse no mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 16. Yewe rero muri kumwe ni Pasteri Leopolo. Nakomeza mbifuriza umugisha w'Imana abo dukomeje gufatanya uru rugendo rwo gusoma Bibiliya no kumva ijambo ry'Imana nkuko duhora tubivuga ni ibiryo byacu bitunga ubugingo bwacu bwa buri munsi. Nkuko umubiri utabaho igihe cyose utabona ibyo kurya niko n'ubugingo buhora bushaka ibibutunga ariryo jambo ry'Imana. Umuntu wese ndamushishikariza kujya ahora ashishikarira gusoma no kumva ibyanditswe byera kugira ngo abone ibitunga ubugingo. Rero amagambo y'Imana twasomye muri ibi bice biri muri ibi bitabo mu bacamanza hakomeje hatubwira ibigendanye n'umuryango wa Gideyoni, kuko nko mu bice bibanze igice cya 8 twabonye Gideyoni ubwo yararangije misiyo Imana yari yaramuhaye yo kurwanya Abamereki. Rero nyuma yaho umuryango we warakomeje, abana be uko bagiye babaho mu bice 9 ndetse no mu bice 10 imibereho y'Abisirayeli. Cyane cyane hano mu bice 9 tubona yuko harimo abana be uburyo babayeho, ariko cyane cyane bibanda kwitwa Abimereki, uburyo yakoze umurimo ariko kandi akawukora mu buryo butari bwiza. Yakoze igikorwa kigayitse, ajya kwica abavandimwe be bavukanaga kuri se nubwo batari bahuje nyina, ariko nyuma yaho igihe kiragera aragenda arabica. Nyuma yo kubica yashakaga kwigarurira igihugu cy'i Shekemu aho we yari yaravutse ku nshoreke. Akora igikorwa kibi cyo kwica bene se, arangwa n'imyitwarire mibi ndetse yigaragaza mu buryo butari bwo bitewe n'inyungu yararikiye. Ariko ijambo ry'Imana rivuga muri Zaburi uko abakomeye, aboroheje, abatunzi n'abakene imibereho yabo nicyo Zaburi ya 49 yatubwiye. Ariko ijambo rikaza rivuga ngo umuntu ntahorana icyubahiro ahwanye n'inyamaswa zipfa. Abimereki nubwo yari yakoze ibikorwa nka biriya ashaka kwigarurira igihugu, muri icyo gihe yari umuntu ukomeye, ariko ntabwo yabimazemo igihe, kuko nta muntu ukora nabi uramba, nta muntu ukora nabi ubimaramo igihe. Ijambo ry'Imana nibanzeho cyane ni ijambo riboneka mu Bakorinto ibice 16 umurongo waho wa 13, ariryo jambo nyamukuru ry'uyu munsi ryavuze ngo mube maso, mukomerere mu byo mwizeye, mube abagabo nyabagabo, mwikomeze, ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Imana ishimwe cyane. Ndashishikariza buri wese guhora ari maso. Nubwo Abimereki yagize igihe cyo gukomera, nubwo yagize igihe cyo guhangana, ariko ntabwo yabaye umugabo nyamugabo, ntabwo yabaye umwizerwa, ntabwo yakoranye urukundo nk'uko ijambo ry'Imana ribidusaba. Rero bene data nshuti bakundwa, ndagira ngo muri ibi bihe turimo turushaho kuba maso, dukora imirimo yo gukiranuka, tubana neza na bagenzi bacu, kandi dukomere mu byo kwizera. Hari ibyo Imana yadushyizemo, hari icyizere Imana yatugiriye. Ijambo ravuga ngo mukomerere mu byo mwizeye, nimurangiza mube abagabo nyabagabo. Jambo riri utirindi kandi rikomeye, aravuga ngo, Pawulo aravuga ngo ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Imana iradushakaho yuko tukorana urukundo, tukagaragaza urukundo mu bavandimwe, tukagaragaza urukundo mu miryango no muri bene data. Ibyo ni byo mbifuriza kandi Imana ibahereze.